bindi chumanga ryuzuza ndiji mbana namaniga yose aya yose ara maniga yacu haywe tugenda twicanga twararangi nge wese kwingizange zari inyenyere najyaga kubana nkabona inyenyere ziri kuntakara imbere nkazigendamo gake kugira ntazikandagiramo nararangiye ndu umukobwa w'imyaka 12 mba mu muhanda ariko Imana indeba n'imbabazi ibona izampindura impindura intumwa mana yandeberaga kure ikabona kizampindura intumwa mu kimbo cya Kristo kanyanga imari ngota hehe urumogi cyangwa muri ture ibyo byanyirana ibavuka ahubwo ko bitesha umute ahubwo Yesu ni umari ngota Nanje narumujama nari niga haleluya ndashimira imana igibasha kuvana abantu mu ngangi haleluya yagasima kabakanyire tugacomoka ndashimira imana ko nanje sigaye ndyama mu nzu haleluya wirira wirira ifi yawe na uzayiroba umugisha wa gutegereza nawa baroki baba benshi mukiyaga ifi yawe na uzayiroba ushitse umutima mbona mugahe gato cyane agiye kubona abona mubanye ikirara nabaye akarara kakana k'imyaka 9 myaka 12 ninjira mu muhanda njya mu bimasoro ndamansura njya munsi y'ikiraro njya kuba marine aho niho nakubitaniye n'umugabo mbana nawe tumaranye imyaka 17 yari imbobo nanjye ndi indaya kwirukanka muri uwo muhanda ariko tugize amahirwe amahirwe y'Imana tugeraho iki gihe turimo si cyo gukinisha uko ari gihe kintwara n'intwari zinaniwe mana impuwe n'urukundo tabari torero tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze baranzinze inyereka ho bamanitse mbyaya gatanu nitwa mama mbyaya ingabo Obedi Titi mama nyina wabeza kambi kazi haleluya akambi kazi keza kesia nyina wabeza Teta Chancerine mama ingabo yisonga gisa promise mama nkinzi ingabo Rwema Fred harya abana bampamagara ngo mama nkumva birancanze bampuri hari bose tabagana ku bundi mana nta kuntu mwajya mumbwira ibazo byanyu utanje kuvuga mama nawe babana harya bambwa ati mama turashima Imana ko yakuduhaye uri niga ubukwe bwakoze bwakozwe na Marine sheri wanje yashakiye Marene ashaka n'abafie donere range mushakira abapampi kuko bagombaga kuboneka mu kirori niwe bari bagiteguye cyo bikoze narabwiye niko barayuko nzi neza yuko nta bandi ribiri sirimo buri wese yishakira ipantaro gerageze bibumweru cyangwa kaki haleluya ariko akakanya mpagaze imbere y'ubwoko bw'Imana nanjye mba Marene w'abandi banawe nkubwira urindushye mu zindi byahano mwisi birakugoye uri wakoze byinshi ngo aba mwiza utazi ko Imana yakuremye neza inzara zawe uzihindura amabara umusatsi wawe uhindura ubwoya ibitsike by'amaso biharuza urwenda iminwa yawe myiza uyihindura danje amatwi yari meza hongera hwayandi imyenda ya kigabo yihindura yawe amatwi yari meza hongera hwayandi imyenda ya kigabo yihindura yawe babazwa nuko ahugeze ibyo byose na gahinda ariho kakugeze Kira dutegereje mijuru kizi cyarwamo n'abatu
ndumwe mu bimana yagiriye neza nanjye nari umujama nari niga haleluya ndashimira imana igibasha kuvana abantu mu ngangi haleluya yagasima kabakanyire tugacomoka ndashimira imana ko nanjye sigaye ndyama mu nzu haleluya ndo umudamu muri ko bibona mwampera imana cyubahiro haleluya irijwi rya nanjye nzi kuroringa icyaricyo ba brothers kuroringa murabyibuka turashimira imana twanyweye kore twaragangitse imvura yaratunyagiye ariko turashimira uriya mutaramu ko yadufashije kureba haleluya mana ishimwe ko uyu munsi tutasambaye ibyenda bitadukwira turambara natwe tukaberwa ndi umubyeyi ubyaye gatanu umpera imana icyubahiro haleluya ndemera yuko Yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye niwe gusa wera ambereye ingabo inkingira ndemera yuko Yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye niwe gusa wera ambereye ingabo inkingira haleluya ushimwe zahoraho haleluya ushimwe haleluya uri mwiza indimi zose zivuga yuko ari wowe uriho kandi uzahoraho kwanje mana munyerere undinda kugwa nageze ku musozi muremure waramfashe undinda gusubira inyuma warametse ku mugongo wawe urasimbiza ndinda kugwa wahayu umutima wanjye amahoro amaso yanjye wayarinze kubunga amarira wafashe ukuboko kwanjye mana mu bunyerere undinda kugwa umusozi muremure waramfashe undinda gusubira inyuma warametse ku mugongo wawe urasimbiza undinda kugwa wahaye umutima wanjye amahoro amaso yanjye wayarinze kubunga amarira narindi isanga ririho rikomeye rifite imana y'imbaraga rifite imana iriba hafi
mbaje iratwumva namuhanga namunyabwenge ntagihangange ryawe mana rifite ireme kandi ijwi ryawe rikokora amashyamba mana ijwi ryawe riramburuza imara mu biriho n'ibizabaho ntawuhanye nawe murengezi namuhanga namunyabwenge nagihangange cyahangara imana ho ijambo ryawe rigirireme kandi ijwi ryawe rikokora amashyamba mana ijwi ryawe riramburuza impara mu biriho n'ibizabaho ntawuhanye nawe murengezi uri mana oh uri mana yera tugufite nitwifuza undi murengezi uri mana uri mana undi murengezi Imana ibahe umugisha ayo mashini barayimara reka tuyakome ntacyo bitwaye izo mpundu z'ababyeyi tuzivuze ntacyo byishe Imana imuhe umugisha twihuse urabona amasaha turimo turasiganwa nayo reka twakire n'ubundi umuhanzi Felicien n'ubundi akunze kuba azwiho ku ndirimbo ngo ifi yawe ntawe uzayiroba agitambuka n'ubundi y'Imana tuyikomera mu mashyi ntacyo byishe ntacyo byishe Imana imuhe imigisha haleluya haleluya aravuze ngo yari marine y'inkobwa nanjye ndi marine y'insore mu yandi magambo hari aho Imana yadukuye ntaho Imana itakura umuntu ntahitagira guterata itamugeza mu yandi magambo umugambi w'Imana ntabwo uyoba ku muntu Imana ifiteho umugambi kugira ngo Felesi yabaza ariko nacyababwira Imana hanikura umuntu yadukuye muri za ruhurura idukura mu ishyamba iyo ngiyo ariko Imana yatuzanye ku ruhimi namwe murabibona ayo mashini baraye Imana imukamo ntacyo bitwaye twari kure cyane tudafite ibyiringiro ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi nyinshi yaduhinduranye bazimo na Kristo niyo mpamvu turahangaha ku ruhimbi niyo mpamvu tuba duhamya Kristo ko ari umwami Imana yacu ni ishimwe haleluya haleluya haleluya
turimo turashimira Imana. Imana yadukuye kure, nanjye narimo ayibaho turaza kubivugaho. Namaze mu muhanda imyaka 20, ndi umujura, ndi mu biyobyabwenge, ariko kuko Imana, haleluya, Imana ibaha umugisha mwinshi. Mushiki wanjye namubonye ari hano yaje, Imana imumpere umugisha. Ibi yari yarabivuze Imana, yari yarabitubwiye. Haleluya, nta jambo Imana ivuga ngo rigire gute bakoze bimba. Irindi jambo ryayo ikarinda rihugize gute? Mu yandi magambo turinzwe n'ijambo ry'iki? Ijambo Imana yakuvuzeho niryo rikurinze. Niyo mpamvu Yohana yaranditse 8:31 ngo nimuguma mu ijambo ryanjye muzaba abigishwa banjye nyakuri, ngo kandi mumenye uko kuri niko kuzaba batura. Abari mu ijambo mukomere Imana mu mashyi ntacyo bitwaye. Abari hano dukomere Imana mashi. Wirira, wirira, ifi yawe na uzayiroba, umugisha wawe na wagiye, uko uzaba kura gutegereza, na wabarobyi baba benshi mu kiyaga, ifi yawe na uzayiroba, ushyize umutima mu nda. Umugisha wawe ntaho wagiye, uko uzaba kura gutegereza, na wabarobyi baba benshi mu kiyaga, ifi yawe na uzayiroba, ushyize umutima, ndafashijwe n'ukuri kwima. Umaze igihe kinini ubabaye utagira uguhoza, ukaroba ku manywa na nijoro. Bagufashe w'ijambo ngo durarasenga amanywa n'ijoro, batunararushwa n'iki ko tubonana, ariko twakonye Imana mashi. Burya imbaraga z'Imana iyo zamanutse izaba dayimoni zita agaciro, ayo bakuvuze arahagije nibarekeraho. Birira, birira, ifi yawe na uzayiroba, umugisha wawe ntaho wagiye, uko uzaba kura gutegereza, na wabarobyi baba benshi mu kiyaga, ifi yawe na uzayiroba, ushyize. Ariko muri kumva ari ubuhanuzi cyangwa ntabwo ari ubuhanuzi? Abakiriye ubwo buhanuzi dukomere Imana amashyi. Imana ishimwe. Yaramukaratira guhindura ukomeza kwihangana, bajya gushiriri kongeramo ibirungo, awa wicaye ku gasonga bugari ugatumwa n'amazi y'agahimano, burya yakabumbye nina ikara. Banyogosenge uzababona nabo wagiraga, bazaguha ibyo kurya wiyongere, bazaguhobera bagufite impuhwe, icyo nkundira Imana, erega ni Imana idasaza ngo yitwaze. Abayemera tuyikomere amashyi twese. Birira, birira, ifi yawe na uzayiroba,
neza na wabarobyi baba benshi mu kiyaga ifi yawe ntawuzayiroba abari hano tuvuge ngamena kirira ifi yawe ntawuzayiroba umugisha wawe ntaho wagiye uko uzaba kuragutegereza na wabarobyi baba benshi mu kiyaga ifi yawe ntawuzayiroba ushyize umutima kuba ayo mashini barayimana mu yakobo nacyo bitwaye. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Imana imuhiki. Imana imuhiki. Imana imuhiki. Ifi yawe nawe uzagira guterata. Naho baba beshi, naho babyigana mu kiyaga, nawe uzagira gute, nawe uzayiroba. Niba wumva neza ko nawe uzayiroba, iyi Imana ikomere mu mashini yacyo byishye. Imana ibaho umugisha tugiye kwakira nubundi umuhanzi Evariste nawe ahaguruke aze aririmbira Imana ntacyo byishe Imana imuhe umugisha amen haleluya nitwakize Imana Evariste ndi umugabo ushima Imana yangiriye neza mpagakiza ndi umusore mu gihe gikwiriye nyubakira urugo haleluya mpana abana cyane ko nubatse mbashaka cyane Imana yangiriye neza rero abampa nkuko nabashakaga kayampaye abana 9 ubu mfite n'abuzukuru 2 haleluya kandi no mu rugo iwacu tuvuka turi 9 kandi akaba ari njye wa 9 yambwira abana ngo ndi bucura bagaseka haleluya nashimye Imana rero ko yampaye agakiza nange ikankura mu byaha ndushye iyo mpamvu iyo mpagaze imbere y'iteraniro mbanza kuririmba indirimbo yo gushima Imana maze igihe kinini muri uyu murimo Imana yampamagaye ndi umuririmbyi ndirimba indirimbo zo hanze ahangaha zo mu isi maze kumpa agakiza ntangira umurimo mwiza wivuga butumwa mu ndirimbo kuva 9:7 nibwo indirimbo zatangiye kujya hanze ku mugaragaro ariko natangiye kuririmba muri 93 aribwo nari nkijijwe nibwo natangiye kuririmba indirimbo z'ubutumwa bwiza abanzi banzi ku ndirimbo cyangwa se kuri album yitwa Intashyo ku bakunzi b'umusaraba umwami wanjye nimureke nshime shimo umwami wanjye ntabwo njya ndambirwa na gato kumushima ntabwo njya ndambirwa na gato kumushima yampaye agakiza impano ukuntu yansigiye amahoro ubunda amahoro mwami ndamushima yampaye amahoro yarampamagaye niruka nka mu byo ntazi yarampamagaye niruka nka mu byo ntaza ati nawe ndagushaka cyungi n'unkuriri nawe ndagushaka cyungi n'unkuriri maze ndamwumvira mu bwenge nanjye mba umuntu uhereye uwo munsi nanjye mbona amahoro mwami ndamushima yampaye amahoro ya
yambwiye inkuru nziza ati naragukunze ngiye inkuru nziza ati naragukunze naguteguriye ibyiza mu bwami bwa data cyorwa n'intambara nziza usingira ibyawe ari amazu meza kandi hari imbi yawe ari indirimbo nziza kandi hari imbi yawe ari indirimbo nziza zateguriye wabera amen ndamushima yanteguriye ibyiza iyo nibutse ibyo bijya bimpa amahoro iyo nibutse ibyo bijya bimpa amahoro ibyishimo bikanzengura ku mutima maze ngakumbura kubana n'uwera muryera umubaza impamvu yankunze akaramata mpami ndamushima yampaye amahoro nyiri mwisi yisimbi ibyaha ubwo nyiri mwisi yisimbi ibyago ibigeragezo nabyo bikagwa nk'imvura ibigeragezo nabyo bikagwa nk'imvura yanezezwa nuko mwisi atari iwacu ari gakondo nziza yateguriye wabera amen ndamushima yanteguriye ibyiza amen ndamushima yampaye amahoro Hari gitangaza kandi ngira ngo mushime hari gitangaza kandi ngira ngo mushime yampaye kunyurwa n'ubushake bwe yampaye kunyurwa n'ubushake bwe ndarye ibyampaye nkanyurwa maze nkaryama nkasinzira yampumwenda nkanyurwa maze nkaryama nkasinzira amen ndamushima yampaye amahoro Ibitarimwe amahoro biragatsindwa Ibitarimwe amahoro yemwe biragatsindwa Dora batunzi abishini baryama udatunze na watimbe subundi nkanje nzabahone Buza amahoro atangwa n'umwami Babuza amahoro atangwa n'umwami Mwami ndamushima yampaye amahoro Mwami ndamushima yampaye amahoro Mwami ndamushima yampaye amahoro Yego dusome ijambo ry'Imana riri mu rwandiko Pawulo yandikiye Timoteyo urwandiko rwa mbere rwa Timoteyo Turasome igice cya mbere dusome n'umurongo wa 13. Umutwe w'amagambo uravuze ngo Pawulo ashimira Imana imbabazi yamugiriye. Umurongo wa 13 haravuze ngo Haleluya. Umurongo wa 13 haratubwiye ngo cyangwa duhere kuri 12 ndashimira Kristo Yesu umwami wacu wambashishije yuko yatekereje ko ndi uwo kwizerwa akangabira umurimo we 13 nubwo nabanje kuba umutukanyi nurenganya n'umunyarugomo ariko narababariwe kuko nabikoze mu bujiji ntarizera Imana iduhana umugisha nubwo nabanje kuba umutukanyi nurenganya n'umunyarugomo ariko narababariwe kuko nabikoze mu bujiji ntarizera Imana ishimwe yesa shimwe cyane mwabyumvise muhanze Evariste abivuga mwabyumvise Vincent wabanje kuyobora gahunda mwabyumvise mushiki wacu Vestina Imana yadukuye ahantu hatandukanye idukura mu byaha Imana ishimwe yesa shimwe cyane ntabwo twarabo kwizerwa ariko kubera ko Imana ari umutunzi w'imbabazi kandi Imana itarobanura abantu ku butoni nico gitumye nanjye mpagaze kuri aka gatuti yesa shimwe cyane ntabwo naruwa guhahinguka ntabwo naruwa kuhegera ariko Imana
n'inyembabazi. Imana ishimwe. Yadukuye mu byaha, bamwe bakura mu buraya, ibakura mu butinganyi, bakura mu bujuri, bakura mu biyobyabwenge, abari iniga, abari abatafu. Urabona umubyeyi nkuriya wambaye ibaze. Haleluya! Wambaraga icyocero arara mu kiraro. Ariko ubu ngubu kugira ngo ugere mu nzu ugomba kuvanamo inkweto. Yesu ashimwe cyane. Haleluya! Nta hantu kure Imana idashobora gukura umuntu, nta nahita mugeza. Imana ishimwe. Niba araraga mu kiraro, imvura yagwa ubunyara ari bwose, bantu tugashaka amakarito, ariko akakanya Imana ikaba yaraturemeye ubuzima bushya. Imana ishimwe. Haleluya! Imana ishimwe rero, kandi Imana ihabwa icyubahiro. Nubundi kugira ngo tuze gucunguza uburyo umwete gahunda zacu zose uko zipanze zigende muri gahunda, reka twakire Mama Fabrice Jacqueline atambuke mu minota twavuganye kuko arayizi abishyiremo neza, hanyuma tubwire ahantu Imana yamukuye. Umumama nk'uyu nguyu yasashimwe cyane. Haleluya! Umubyeyi nk'uyu Imana yakuye mu byaha, reka bibibwire. Haleluya! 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 Turi mu nzu y'Imana kandi dufite amashimwe yo mu buryo butandukanye. Niyo mpamvu dukwiye kwishima tukongera tukishima, kuko hari Imana yakoze ibirenze ku buzima bwacu. Haleluya! Nitwa Mukanguranga Jacqueline, Mama Fabrice, ndi umugore w'umugabo kandi ndi n'umukristo. Nejejwe n'Imana mu mutima kuba muri iki giterane. Imana ishimwe. Ndashimira Imana ko ari nta jambo bivuga ngo rihere. Munyemerere mbanze some ku ijambo ry'Imana, hanyuma shima Imana. Imana iduhana umugisha. Ijambo riri hano mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, ibice byaho bitanu, murongo wawo wa 20. Rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto, ibice byaho bitanu, murongo wa 20, aravuze ngo nicyo gituma tuba intumwa mu cyimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe. Nuko rero turabahendahenda mu cyimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana, kuko utigeze kumenya icyaha Imana yamuhinduye icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Kandi ubwo dukorana nayo turabingingira, turabinginga kugira ngo mudahererwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa, kuko yavuze iti mu gihe cyo kwemererwamo narakumviye, no ku munsi wo gukirizwamo naragutabaye. Dore none nicyo gihe cyo kwemererwamo, dore none ni wo munsi wo gukirizwamo. Amen. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Haleluya! Ijambo ryatubwiye ngo nicyo gituma turi intumwa. Imana iduhinduye intumwa ku bwa benshi. Muri hinduka uhindura abandi, Imana iduhinduye intumwa. Ariko hashize nitwari intumwa, ariko none duhindutse intumwa, kuko twagize umugisha wo guhendahenderwa kwinjira mu kuvuga mu cyimbo cya Kristo. Njye uri kuvuga mu cyimbo cya Kristo, ndashima Imana ko intoraguye mu kiderenga. Mu kiderenga ni mu gatsata niho mvuka. Nagize umugisha wo kugira mama wanjye w'umunyamasengesho agirana imibanire n'Imana. Nje kubwira umuntu wese usenga Imana ko Imana mugirana ubushuti ikabuhererekanya no kurubyara. Mumvugire ngo amen. Ubu bushuti bw'Imana abantu bafitanye nayo, Imana ibukomereza no kuba bakomokaho. Ubushuti Imana agiranye na mama yaraburinze, hanyuma iburinze imusezeranya yuko tuzayibera abakozi bayo. Mugahe gato cyane agiye kubona abona mubanye ikirara, nabaye akarara k'akana k'imyaka 9, imyaka 12, ninjira mu muhanda, njya mu bimasoro ndamasura, njya munsi y'ikiraro njya kuba marine. Aho niho nakubitaniye n'umugabo mbana nawe tumaranye imyaka 17. Yari imbobo, nanjye ndi indaya, twirukanka muri uwo muhanda, ariko tugize amahirwe, amahirwe y'Imana tugeraho. Haleluya! Turi abantu batumwe nk'intumwa mu cyimbo cya Kristo, kugira ngo duhendahendere abantu. Ubwo buntu mwahawe nimubihererwa gupfa iki ubusa? Abantu bari gufata ubuntu bw'Imana, Imana ibahaye bwo kuba mu nzu y'Imana, bakabupfusha ubusa. Twari tuje kubahendahenda abazutse, abazuke turi imbere yanyu. Abantu Imana izuye vuba, mumvugire ngo amen. Abantu Imana izahuye, abantu Imana itoraguye ari bo twebwe. Tuje kubahendahenda kugira ngo mudahererwe ubuntu bw'Imana gupfa ubusa. Mana iranzuye muri ubwo buzima bw'uburaya, mu kumasura
tubyina ikimanso na Calvados Nyabugogo hose twicanga ndi baby tabi ndi cuma nkaryuzuza ndiji mbana namaniga yose ayose era maniga yacu hayiwe tugenda twicanga twararangi ngewe swingizanje zari inyenyere najyaga kubana nkabona inyenyere ziri kuntaka imbere nkazigendamo gake kugira ntazikandagiramo nararangiye ndu umukobwa w'imyaka 12 mba mu muhanda ariko imana indeba nimbabase ibona izampindura impindura intumwa mana yandeberaga kure ikabona kizampindura intumwa mu kimbo cya Kristo ndashimira imana ngira iki kizere kikizere hinduka duhindura abandi tugiriwe turi kugitangaza ku isi hose tubabwira ngo baracyafite amahirwe yo kurinda ibyo bahawe kugira ngo batabipfusha ubusa ndashimira imana impaya amahirwe yo kwibona muri iri hema ry'ibonaniro ry'Imana ndashimira imana icomoye mu rumogi kancomora mu ndaya ikancomora mu kiderenga kancomora mu sikiraro ikabimpinduye mama Fabrice haleluya fite byinshi ndi mama Fabrice ndi umugore w'umugabo uyu munsi ntabwo nyiri Marine ntabwo nyiba mu sikiraro uyu munsi nange iwanje barasona haleluya nuye kuruyenzi kamuhanda haleluya iwanje nange barasona imana imaye umugisha nta imana itatoragura abantu nta nibyitabakorera imana ifata uwarutari hika muhindura uriho imana ifata ibidafite ishusho ikabiha ishusho haleluya imana irakoze ko imereye ubuzima ishusho imana irakoze ko impereye ubuhamya izina uyu munsi wa none ndabashimira imana mwicaye imbere irindi jambo yavuganye n'umuntu wayo yarinzi ijambo yavuganye na mama kuva ku myaka 9 iraririnda mama mu muhanda kugeza ku myaka 15 nashatse umugabo anteye ndariwe Marine yanje twamenyanye tumenyanye mu kimasoro amasoro adombore yasora kamanuka kazamuka mbona ni jiri utayandi maji na wandebye babona ndi baby utayandi mabebe arambira ngo mani baby nara gupofots nzagushira mu mago inigi birampofots gupofoka n'ugukunda ubucobora kuvugana naye amajios yahoza ari amaji dushobora kuvugana mu ntimumenye ibyo tuvuze ubucobora kumubaza ni mani imitigeze kuranga farumasi zina hazibayesi muganga wina hanuwayesi atuye kuye mu bumbe tukaba turavuganye n'izindi mvugo zose mani ducamoya hano yose era amaji yacu tubana ku gasima ku mibumbe twararangiye murumva ukuntu ijwi ryabaye kubera itabi ariko ntacyo Yesu aducomoye yo haleluya Yesu andeba n'imbabazi agambira kucomora yo comora yo ndi muzima mugabo wanjye anerinda ari mbobo arara munsi y'ikiraro hariya mu gikanga gacyapu waruru ufite ikarito nigunira agacomoka akajya gukarabiraho bita muri yanza gahita yoza rugabire ibiri umunani gahita ashyiramo imipira ibiri amaherena na marinete ubundi nkahura n'indiga yanjye nanjye ndi bebe tugahita duhurira ku gasima tugatanya kwicanga muri Kigali turagenda turya ubuzima turya isi ariko igihe kigeze abaneyinda afite imyaka 15 aneyinda nyijyanye kwa viye viyaranyirukana anuma iniga yaneyinda magiye ku gasima y'inigiri nibwira n'imana viyara gukeneye iniga nyizanye viya yirebye sanga yararangi ahita tugurukana n'umuhini dore ngo kuko navuye mu rugo uyu mureba mba Marine kazi ntwari rinda hanze nitwari ari amusikira rucya Nyabugogo ndagenda ndangirika urumogi ndarunwa ndi yahura biranga ndagenda nkora ibintu byose bituma napfa biranga urusazi ruratuma kumanywa nijoro mu buranyu mvisha sirambabaza ariko Yesu akajya ndeba kampofoka uriya nzamwibahishiriza mana ishimwe mukanya gato cyane imbobo zinteranyiriza Nyabugogo zinshira mu mago yazo zimbobo nizo zaneranyirije zishaka agasafura n'agasahani n'inzu zita zishingirana n'iniga yanjye bahita badushyira mu mago yacu ayo mago nyamazemo 17 iyo ni guye umunsi wa none twageze muri ayo mago ndamunanira nkajya nk'urumogi rwishi nkamukubita na wakankubita hanyuma rero gato cyane tuba turananiranwe imyaka ibiri ishize aransezera arambwira ngo icyaduhuzaga ndabona kinaniranye igendere isubirire mu muhanda ndashima Yesu aho nyanyirukane n'uwo Yesu yansamye uwo munsi yanyirukanye mo ni muri iryo joro bwaracyenja mu nzu y'Imana ngeze mu nzu y'Imana amahurira n'agakiza kamindu uyu nguyu ndiwe mumvugire ngo amen uyu ndiwe ni impamvu z'agakiza kamindu y'intumwa mu kimbo cya Kristo ndashima Yesu mpaye agakiza
ndasoje ariko nashima Yesu muri uko guhabwa agakiza. Yesu niyakamaye konyine yamananye n'umugisha w'imvugo ye, avugana nanjye akazankoresha, avugana nanjye nago nayinzi gusoma no kwandika, mwumvishe ko nisomeye. Yesu asezeranye amasezerano yo kuzampindura ukundi kuntu. Ndashima Yesu ko ibyo yasezeranyije yabikoze. Cya mbere yambwiye ko azanzanira umugabo biniga yangira mu nzu y'Imana, dore twakoze n'igikwe uyu munsi sinyirindaye. Mana ibahe umugisha mu izina rya Yesu. Inigi imaze kugera mu nzu y'Imana, abantu batangiye kuduhindura imbobo zitagira imikoro. Imana iratubwira ngo mu ijuru ufite stock kandi ufite umugisha n'abasezeranije. Uyu munsi sinyirindaya, uyu munsi wa none ntabwo ndumuvuga butumwa w'inzererezi nk'uko batwita. Uyu munsi ndakora nka nikorera. Imana ishime ko ndi n'umukozi w'Imana. Yaratwimanye Imana, yaratwimanye mu maboko y'ibiduhiga, yaratwimanye. Iwabo w'inyamaswa, iwabo w'ibihuma, ikigwayi cyaracitse tuvamo turakira, ikigwayi cyaracitse tuvamo turakira. Yesu wadukuye mu gicucu cy'urupfu, Yesu wadukuye mu gicucu cy'urupfu, hagati mu mbago z'ababisha mu maboko y'ibiduhiga, yaratwimanye. Yaratwimanye Imana, yaratwimanye mu maboko y'ibiduhiga, yaratwimanye. Yaratwimanye Imana, yaratwimanye mu maboko y'ibiduhiga. Imana yadukoreye tubihaye agaciro, umwuka duhumeka tuhaye agaciro. Imana yakoze ntawabirondora, Satani yaradusabye manira twimana, abapfumu baradusabye manira twimana. Imana yaratwimanye, Imana yaratwimanye, igisakuzo isi yadusakuje. Nimuhumure Umwami Yesu niwe gisubizo, iby'Imana yakoze ariko mwakonya Imana amashyi konyikunze. Yaratwimanye Imana, yaratwimanye mu maboko y'ibiduhiga, yaratwimanye. Yaratwimanye Imana, yaratwimanye mu maboko y'ibiduhiga. Yaratwimanye mu bapfumu, yaratwimanye mu maboko y'ibiduhiga, yaratwimanye. Yaratwimanye Imana, yaratwimanye mu maboko y'ibiduhiga, yaratwimanye. Nafashije n'ukuri kwima abantu batawe inyuma y'umurwa hagati y'Isiriya ni Samaria, abandi batawe hagati y'isiriju. Amaboko y'abantu azakurekura, amaboko y'Imana azakuramira. Uhumura Imana ntirenganya, tuyongera amashabaye banye. Mami Yesu we urakwiriye icyubahiro,
icyubahiro twese duhaguruke duheranze Imana icyubahiro amen abicaye muhaguruke duheranze Imana icyubahiro ah datawe Imana ishimwe Imana yacu ni ishimwe. Haleluya, haleluya. Mwongere muhereze data icyubahiro. Haleluya. Imana tuvanye mu nganje. Nge papa na mama fiasaya yabo bahuriye muri mabuso wangu. Mama yari umupushayi, data ari umurembetsi. Mama yagiye gushaka sizu uzamurongora muri gereza. Aho niho tuvuka. Na washakaga batabaje kumumurikira ibigirwa mana. Imana yacomoye ifite mu myaka 10. Nibwo numvishijwe ry'Imana bwa mbere. Yanyijije ku mugirwa wa nyabingi. Haleluya. Baranzinze. Inyerekaho bamanitse mbyaye gatano. Nitwa mama mbyaye ingabo Obediti. Mama nyina wabeza kami kazi. Haleluya. Akambi kazi keza kesia. Nyina wabeza Teta Chancerine. Mami ngabo yisonga gisa promise mama nkinzi ngabo rwema Fred Nabonye ubwenge urutubundi Urya kubaho ubiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka Nikoko bya batabizi bicwa no kutabimenya none se ndambira iki giye kigeze iyo nitegereje iki gihe turimo sanga twegereje iherezo ry'isi Ariko aho gutekereza yugana urushije kuba bazimana yakurinze iyo nitegereje iki gihe turimo sanga twegereje iherezo ry'isi ariko aho gutekereza yugana urushije kuba bazimana yakurinze iki gihe turimo si cyo gukinisha Ukwari gihe kintwara ni ntware zinandiwe mana imuwe n'urukundo tabari torero tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze iki gihe turimo si cyo gukinisha ukwari gihe kintwara ni ntware zinandiwe mana imuwe n'urukundo tabari torero tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze Turakagana makuba bigosi yisi intambara ibyorezo n'ibindi byavuze ibyo byose urabibona n'amaso yawe ariko na nubuntura kamenya ugeze iki gihe turimo si cyo gukinisha uko ari igihe kintwara n'intwari zinandiwe mana impuwe n'urukundo tabari torero Tugeze mu bihe bibi Paulo yavuze Turi Imana yarakurinze ibyago byahise Suko warutaga benshi bamaze gupfa Ariko kwita ku mbabazi z'uwo mukiza Urushije kwirengagiza ibyo yakoze Turi bya mbere byarahise ariko ibindi biraje kandi bije byo birushi bya mbere kuba bibi none se kuhemukiri yo mana yakurinze ibikomeye ko bijuza atakira nde
turi ibya mbere byarahise ariko ibindi biraje kandi bije byo birushi ibya mbere kuba bibi none se kuhemukira iyo mana yakurinze ibikomeye kubijuza atakira nde tabara dutabare mana y'urukundo satana ageze kuce itorero ryawe tubwenge no kwihangana muri iki gihe mana tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze tabara dutabare mana y'urukundo satana ageze kuce itorero ryawe tubwenge no kwihangana muri iki gihe mana tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze iki gihe turimo si cyo gukinisha uko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe mana impuhwe n'urukundo tabara itorero tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze iki gihe turimo si cyo gukinisha uko ari igihe cy'intwara n'intwari zinaniwe mana impuhwe n'urukundo tabara itorero tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze tugeze mu bihe bibi Pawulo yavuze Pawulo yavuze Pawulo yavuze Abafite amasimu yakomeye Yesu ni umari no tanga Atanga mahoro ni miza Atuma tuwana ni shuti Mboza tula sagari sawa Muze witi Yesu ni umari no tanga Atanga mahoro ni miza Atuma tuwana ni shuti Yesu Umba, ibiyobyabwenge bikabije guhungabanya umutekano ibiyobyabwenge bikabije gutwara ubuzima bw'abantu bibwira ngo bimara inyota ahubwo ari icyaka gusayo ibiyobyabwenge bikabije guhungabanya umutekano w'abantu Baba say Kanyang imari nyota he Urumogi changwa muriture Nyota nirandari bafuga Ahukoko vite shumute Kanyang imari nyota he Urumogi changwa muriture Nyota nirandari bafuga Ahukoko vite shumute Ahubwo Yesu ni umari no tanga Atanga mahoro ni miza Atuma tuwana ni shuti Ngo za tuga sanga isawa Yesu ni umari no tanga Atanga mahoro ni miza Atuma tuwana ni shuti Yesu Ngo za tuga sanga isawa Mungonjera masi Uwari mweya hindu kanali Mimushira muri swinja kandirika Mimukura mchuba hirabie Uwaru munga wa akabichi kwari Mimuteru mutima muri Akara wano kukora marorewa Kukubita no kukomereza Nakina tinya rushinya maswa Nakina picha na tiza tere Yeah, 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 yeah Natera mbele ya
yarashize kandi ukora ibyo ntabyizera agirirwa kenshi yibera muri gereza Yesu ni umwari nyotaha yabibwiye umusamariya kazi Yohana 4:13 ugeza kuri 14 umva uko yamubwiye yaramubwiye ngo unywa kuri aya mazi yanyu azongera kugira inyota ari kunywa amazi nzamuha azongera kugira inyota iteka ryose burya rero nta ntwari ku biyobyabwenge kuko ntabwo yashobora urugamba kandi nta mugabo mu biyobyabwenge kuko ntabwo yashobora urugo kuko iyo ubwenge bwamaze kuyoba nta murongo muzima uba bugifite Yesu ni we Yesu ni umwari n'utaha atanga amahoro ni mwiza atanga amahoro ni mwiza atuma tubana n'inshuti Yesu atuma tubana n'inshuti ubwo zacu ugasanga ari sawa Yesu ni we Yesu ni umwari n'utaha atanga amahoro ni mwiza atanga amahoro ni mwiza atuma tubana n'inshuti atuma tubana n'inshuti ubwo zacu ugasanga ari sawa ubwo zacu ugasanga ari sawa Ikibazo na none urava mu murongo hari injira mundi munganya wawe urava mu murongo urahamba hirwe uwinyuma urava mu murongo kuzawugaruka mu murongo bizakurusha Ibu
nawe nkubwire doro bozamahori faranga rya werizwe na maraya turahitwa mu kabari niho ntaho ya umushara wa uje mura wose wagirango uratashe ukahuranye byusanze ugakubita busanze ngubwura umugabo wagirango uratashe ukahuranye byusanze ugakubita busanze ngubwura umugabo kacya mu gitondo ukareba ibyo wakoze bikakuyobera ugapfunyika ikimwaro kacya mu gitondo ukareba ibyo wakoze bikakuyobera ugapfunyika ikimwaro bankugira inama mugenzi wanjye upfuka mubwira umwami Yesu ibyawe byose iwe mwami w'amahoro yitwa rukundo cyuzuye imbabazi arakubabarira nahubundi nkubwire mugenzi wanjye nta mahoro mu byaha ni ku Imana ivuga nahubundi nkubwire mugenzi wanjye nta mahoro mu byaha ni ku Imana ivuga ugo bajya bangiraho tukavugana haleluya haleluya imana nibaho umugisha mu izina rya Yesu kubaje bakererewe nitwa Mukantwari Vestine ndi umwe mu b'Imana yagiriye neza mu bana bakuriye ku muhanda ndi umwe mu b'Imana yagiriye neza igihe cy'ubukwe bwanjye imbobo nizo zankoreye inama y'ubukwe zingurira marido abatarama Imana igihe baha umugisha haleluya abo mu nzu y'Imana byari byabananiye najya gutanga invitation nkasanga boss yarayitanze najya gutanga indi ngasanga mabuja yarayitanze binshanze manuka hepfo gato kuri Nyabugogo nandika iletere ndayibwira nti rero n'ubundi wa mana we ibi bintu wanzanyemo ntago nari mbizi wihutire kuza kwivanga muri ibi bintu ko njye byanshanze haleluya mpura nini gimwe irambwira ngo warap isiporewa mvuze ngo ikisi haleluya ndamubwira arambwira ati none se kuri uyu mubumbe mani bimeze bite se nawe se ntuyoka ati none kuri ku cyangwa se nyine uriya mupampe wari ukuntu yabigenje haleluya yandemeye iniga imvanye ku gasima ukubita invitation minota 30 yarancunze areba ahantu ntashye abona twagangikanaga imuhanga haleluya Imani ntabara nari umukozi wo mu rugo munsi wanjye wo kujya mu rukiko nge nakuze mfite imyaka 13 nubwo namenye ko ndi kinyendaro mbarurirwa ku bagabo babiri nabo badahari mitamba comoka mita nigira imihanda munsi wanjye wo kujya mu rukiko inkweto nazitwaye mu ntoki ngo zitandura aho umugabo yampamaga nge nasezeranye muri bandi Kagame yahaye promosiyo buriya musaza arimo umwuka w'Imana haleluya ndashimira Imana abantu baceceka ariko Imana ntago izakwibagirwa twanywe itabi twararorinze haleluya wajya ugenda ukajya wumva nyine inyenyeri ziri kwibara kagenda ukagangika imvura yagwa usika Imana izi kuvuga nk'iji kati gusanga ariko ko watumva wangu none skangu kankubwire nyine haleluya ngo kubagoramye igaragara nkigoramye nakanguka nkasanga imvura yaguye ikiraro kigiye amazi agiye kuntwara ni ugucomoka mu iteme kugama hejuru y'iteme ariko umunsi ndara mu nzu haleluya nkampera Imana icyubahiro
nanje ndumwe wo guhaguruka mbabwira ngo turacyafite imana imana n'umubyeyi yaratwonkeje iradukuza turambaye turaberewe harya abana bampamagara ngo mama nkumva birancanze bampuri hari bose tabagana kubundi mana nta kuntu mwajya mumbwira ibazo byanyu utanje kuvuga mama nawe babana harya bambwira ati mama turashima imana ko yakuduhaye uri niga ubukwe bwakoze bwakozwe na Marine sheri wanje yashakiye Marene ashaka n'abafie donere range mushakira abapampe kuko bagombaga kuboneka mu kirori niwe bari bagiteguye cyo bikoze narabwiye niko barayuko nzi neza yuko nta bandi ribiri sirimo buri wese yishakira ipantaro bigerageze bibumweru cyangwa kaki haleluya arika kakanya mpagaze imbere y'ubwoko bw'Imana nange mba Marene wabandi mwampera Imana cyubahira haleluya urugo rwanjye natangiye kurusyagira tumaze icyumweru gusa urumva naratahanye iki sheroya ugani wa warakoze kunkunda kandi nge nashatse umugabo mwiza wize w'umusirimu nandusha ubwiza Imana ampa amahirwe kwitiramo umugabo ariko tubana ntaka ntakashe kuko nari narigiye hari yari nabwani wowe ntugira ibibazo nzajya njya kugasyago nkwere kuko twabagaho utari wazi ndumazemo imyaka 13 ntago nari nahukana ntabikaze muvuga ngo hanze ngo byarakome ubusa byoroshye ryari wako mana yacu nishimwe haleluya haleluya mana nishimwe twajyaga bajya kuduha ibiryo bakagukubita inkonji ukabitama amarira ariko igihe kimwe ndashimira Imana mbyara umwana wifura byari bitaremera inzara nyinshi iminsi itatu mbwirirwa nanaburara banambaza kajya avuga ngo gaze ngo niramuka ibonetse ngo wagwe ibiryo bampamuka rugaze hano kabwira umugani none se mwana kurimo kuma icyayi kandi bavuze ngo nimara kubona gaze umpe ibiryo biri ahubwo abantu baje bwa mbere ni babandi baje kumbarira ngo barebe yuko nta ngo mbyaye narayitahanye basanga igihe nakoreye ubukwe n'igihe mbyari ararengaho umunsi umwe Imana ibaha sharapu haleluya reka nanjye ndirimbe irijwi ryanyweye kore irijwi ryacomye risigaye ririmbira Imana mugafashwa hereza Imana icyubahiro uyu munsi nanjye ndimo ndarya bana banjye bararya ntago tugishakisha Kristo ari ukuntu agenda bigenza urabona ntari umumama mwiza se ntabikubwiye wayo kazi haleluya imvugo zo mu nzu zarancanze nyine na sheranya ya mama aramubwira ni karame wangu bimeze bitese nuko nyine haleluya ariko ndashimira Imana ko nanjye ndi mama nakuze ntawe none ita mama ubu nanjye ndi mama haleluya navutse nafite papa na nafite ariko abana banjye bafite papa wanzamuriye indirimbo wangu izamure mu izina rya Yesu haleluya hati n'Imana ivuga kitazasohora Nachinu imani vuga Jose chitaza sohora Oya na nachimge Chitaza jiri herezo Oya na nachimge Chitaza jiri herezo Toribja hanuwe kuvatera Jose jamaze gusohora hasika imanda imana abera tukitahiri wacu hasika imanda imana abera tukitahiri wacu girumwete okwezwa
duharanire kuva kuri kimwe teofeva duharanire kuva kuri ngo mujinyu zateri yisi shakurwandiko rwinzira ngo mujinyu zateri yisi shakurwandi korbinzira tegama twiumve icyumwa mima gushakaho tega matwi umve icyo mwami mana gushakaho kora ibyo gukiranuka kugira ngo ubane kwemerwa ambari intwaro zose z'imana kugira ngo utsinde wa mubi ambari intwaro zose z'Imana kugira ngo utsinde wa mubi kirumwete wo kwezwa uharanire ibi kirumwete wo kwezwa uharanire ibi ngumuji shakurwandi korwinzira ngo mujinyu zateri yisi shakurwandi korwinzira kugaruka kwa Yesu kandi bimenyetso byose byerekana kuza kwe byarasohoye kasiga imanda imana kubera mwese ahemberwa ibyo yakoze hasiga imanda imana umuntu wese agahemberwa ibyo yakoze kwezwa uharanire kuva mu bibi gira umwete wo kwezwa uharanire kuva mu bibi ngo mujinyu zateri yisi shakurwandi korwinzira ngo mujinyu zateri yisi shakurwandi korwinzira shakurwandi korwinzira shakurwandi korwinzira shakurwandi korwinzira shakurwandi korwinzira namo icho ni cho kitunde na nguvu butunga kugani urase gukizwa nkabaje mwishuru umuntu wese akitakwiherezo de ibyo dukora tukabikora dukiranuka tukishakira ubwishingizi ku mana naho ubunigi isi naho gatugeza n'ukuri umuntu wese akita kwiherezo de ibyo dukora tukabikora dukiranuka tukishakira ubwishingizi ku mana naho ubundi by'isi
aho byatugeza n'ukuri umba imibabaro n'imiruho by'isi biri gutuma bamwe banduranya we bamwe bari babandi bagatoroka ingo ngo zabashakanyeho biracika dore bamwe baravuka abandi bapfa batangira urugendo abandi barusoza harabicwa n'impanuka n'itorezo abicwa n'intambara cyangwa uburozi abapfa batarabaho nabo ni benshi munsi y'imyaka itanu nabo si bake harimo n'abiyahura bashaka urupfu ngaho gupfa udapfuye wapfa ukavaho abandi barishora mu biyobyabwenge ngo bitume nabo batora gatotsi ariko kubimaze icyo gisubizo kuko iyo bibashizemo basanga ibibazo biyongeye urategukizwa nk'abajya mu ishuri umuntu wese akita ku iherezo rye ibyo dukora tukabikora tukiranuka tukishakira ubwishingizi ku mana naho ubundi by'isi naho byatugeza n'ukuri yabeshe urategukizwa nk'abajya mu ishuri umuntu wese akita ku iherezo rye ibyo dukora tukabikora tukiranuka tukishakira ubwishingizi ku mana naho ubundi by'isi naho byatugeza n'ukuri kamubaze wowe si isi uyirebye ubona iki iyo urebye hirya no hino ubona iki ntacyo wakora cyatuma wemeza abandi iyo uri muremure bakwita gasongo iyo uri mugufi ngo ureshya n'ubutaka iyo utari nyangufu uburiza akayo iyo uri munini ngo dore uko kingana waba muto ngo urabugwa n'umuyaga iyo uri inzobe ngo uri gatuku cyangwa akazungu waba uri igikaranguza n'inkoni iteka urakena ngo ukize ntawabugira waba ugize ngo wabikuye ikuzimu kugira neza nabyo byajemo agatotsi ugize icyaguhesha arakujyaranga uwari inshuti y'umuntu niwe mwanzi we uwishimye uyu munsi ejo aba babaye uwabyaye n'utabyaye bararira umubwire n'umukene ntibanyuzwe n'utarigeza ahemuka akiri muto ari guhemuka ashaje yababawe ibibi nibyo byinshi kuruta ibyiza aba babaye nibo benshi kuruta abishimye reka nkubwire inama kandi yagufasha ntubabazwe n'uko isi itaguhiriye umuntu wese agendana n'ibimuhiga ntugende ukagaruka ujye ushima imana isi wari ishaka ko nta mahoro wagira witsinda n'uko uhora wihangana nuko rero ikure mu mubabaro utandukanye umubiri wawe n'ibibi bikuve mu mutima bijye kure yawe ukizwe neza kandi usenge ubudasiba naho ibyo bindi ubona byose ni ubusa ikibirusha agaciro ni ubugingo buhoraho urategukizwa nk'abajya mu ishuri umuntu wese akita ku iherezo rye ibyo dukora tukabikora tukiranuka tukishakira ubwishingizi ku mana naho ubundi by'isi naho byatugeza n'ukuri nabisubiramo urategukizwa nk'abajya